agushakire intebe igukwiriye nk'umubyeyi washyingije uyu munsi. Agira ngo kandi mbere y'uko dusoma ijambo ry'Imana, dufite abashyitsi bakuru muri ibi birori by'ubukwe tutarakira kandi amen. Rero ntabwo twari kuza gukomeza bakiyumvamo nk'abashyitsi, ndagira ngo barambure ibiganza abadafite indabyo, ariko nawe biri bukunde ndabibona, bazamure gatoya baramutse mu cyubahiro cy'abantu bakuru. Oya mwarimu Gakumba, wizamura cyane, none uri umunyacyubahiro, mushyire hagati musuhuze nk'abanyacyubahiro. Mbese umunyacyubahiro yagira gutya? Agira gutya mu cyubahiro. Amen. Turabakire rero, turabanezererewe, nimwicare mugubwe neza mu cyubahiro cyanyu, turibuze kongera kubinginga, muhaguruke mu wundi mwanya. Imana ibahe umugisha. Ndetse na madamu ushinzwe imari n'ubukungu ku rwego rw'igihugu muri ADEPR arahari, ntabwo ari byo badutegetse, ahubwo turiho turagera ikirenge mu cy'Imana Data, turiho turakora iby'Imana yakoze, ntabwo ari twe tugiye gushyingira bwa mbere. Ubukwe bwa mbere bwakozwe n'Imana muri ya ngobyi ya Edeni. Dusome mu gitabo cy'Itangiriro ibice byaho bibiri, umurongo wa cumi. Byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka mureme umufasha umukwiriye. Uwiteka Imana irebe ngo imenye uko abyita, kandi uko uwo muntu yise ikintu cyose gifite ubugingo aba ari ryo riba izina ryacyo. Uwo muntu yita amatungo yose n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'inyamaswa zo mu ishyamba zose, ariko umufasha umukwiriye yari ataraboneka. Uwiteka Imana isinziriza uwo muntu ubuticura, arasinzira imukuramo urubavu rumwe ihasubiza inyama. Urwo rubavu Uwiteka Imana yakuye muri uwo biganza amen. Arakoze cyane, ngira ngo twakire, nagira ngo mpere umubyeyi ibirori umunsi nk'uyu. Nagira ngo rero abanyakuri bari bategura intebe hariya ngaho, nimuturamutse muramutse aba bantu bose Imana yabahaye ngo bizihize ibirori by'abana banyu. Amen. Urwandiko Pawulo yandikiye itorero ryo mu Efeso, aho ijambo ry'Imana rivuga ngo bagabo mukunde abagore banyu nk'uko Kristo yakunze itorero akaryitangira ngo aryeze, amaze kuryogesha amazi n'ijambo rye, aryishyire rifite ubwiza ridafite ikizinga cyangwa umunkanyari cyangwa ikintu cyose gisa gityo, ahubwo ngo ribe iryera ridafite inenge. Uko niko abagabo bakwiriye gukunda, kuko ari nta muntu wakwanga umubiri we, ahubwo yawugaburira akawukuyakuya nk'uko Kristo abigirira itorero, kuko turi ingingo z'umubiri we. Amen. Agira ngo nibutse Gakumba ko ishariho nakongera kumwigisha cyane ibyo gukunda, arabizi nawe, namwigishije inyigisho z'abitegura kurushinga, nubwo mubizi ko n'ubundi yararushinze, ariko byari ngombwa ko n'urugo rushya narwo turuganiraho. Gakumba rero namwongere mwumvireho, inshingano y'umugabo ni ugukunda. Iyo mpageze njya nibaza ngo Imana igomba kuba yararebye abagabo igasanga ku kibazo cyo gukunda turi abanyantege nke, iravuga iti rero ku bindi murabishoboye, ariko nyaboneka mushyire imbaraga mu gukunda. Gakumba rero ndagira ngo mwibutse ibintu Imana yavuze, kubaka urabishoboye, gahunda zose urazishoboye, ariko ikintu cyitwa gukunda Imana yarakurebye irandeba, ibona ko turi abanyantege nke ho gatoya, iravuga ngo ukunde. Ndagira ngo rero nongere ngutongere ndahangaha mwibutse iyo nshingano, kugira ngo abe ariyo uzagenderaho, kugira ngo no mu gihe haba habonetse akatari keza, akabazo, kubera ko turacyari mu isi, urukundo rujye rutwikira byose, kandi ujye uhagarara mu kuri, umenye yuko iyi ngiyi iyi entreprise cyangwa iyi kampani cyangwa uru rugo ari rwo Imana yahereye urema, ikutere gufatanya n'umufasha wawe mukemura ibibazo, mutagombeye kujya kwa nyumba kumi, mutagombeye kujya kwa gitifu, mutagombeye kujya kwa mushumba n'abandi, kubera ko mwifitemo ubushobozi.
nagira ngo rero mubaze wowe mwene data Gakumba Timoni Auguste, nagira ngo nkubaze kandi ibyo ngiye kukubaza mbikubaze ndi imbere y'Imana data izaha ubugingo buhoraho abayikiranukiye igaca amateka ku batayumviye kujyana uyu Antoinette zereye ukuri akakubera umugore musezeranye kuzamukunda unyemerere muri ayo mazina atatu nakubwiye kuzakomeza kumukunda no kumukuyakuya mukazatandukanywa n'urupfu cyangwa Kristo agarutse niba ubyemera ubihamirize imbere yawo nakubwiye babiri bagaragara hano n'uwa gatatu Imana Data agaragara hano kandi ufate mikorofone mu kiganza cy'ibumoso uzamure ikiganza cy'iburyo niba wemera ibyo mvuze uzamure ikiganza uvuge ngo ndabyemeye ubundi tuguha amashyi ariko tuguhe amashyi dutegereje iriza kuva muri Antoinette ndabyemeye arabyemeye amuha amashyi arakoze cyane Imana imumugisha nagira ngo nanone nibutse Antoinette ibyanditse ndi imbere y'itoro ry'Imana riri aha ringana ritya ririmo abakristo n'abayobozi nongere nkubaze ndi imbere y'imiryango yawe ya yindi twakiri ni Auguste kugira ngo akubere umugabo musezeranye kuzageza ubwo muzatandukanywa n'urupfu cyangwa Kristo agarutse ibyo bintu niba ubyemera nawe urafata mikorofone mu kiganza cyawe cy'ibumoso uzamure ikiganza cy'iburyo uvuge ngo ndabyemeye tujye twabaha amashyi menshi kuko mwese muraba mubyemeye niba ubyemeye subiramo yewe Gakumba Timoni Auguste uzamuye ikiganza cyawe cy'iburyo nsezeranye ndi imbere y'Imana n'itorero ryayo nsezeranye ndi imbere y'Imana n'itorero ryayo n'imiryango yacu imiryango yacu nemeye kujyana uyu umuvuge nemeye kujyana uyu Antoinette zereye ukuri ngo akubere umugore wawe bwite wihitiyemo mbere umugore wanjye bwite nihitiyemo mushyingiranywe mu itorero mushyingiranywe mu itorero uzabana nawe ukurikije itegeko ry'Imana uzabana nawe ukurikije itegeko ry'Imana mubyaye cyangwa mutabyaye uzaye cyangwa tutabyaye mu bukire cyangwa mu bukene bukire cyangwa mu bukene mu byago no mu munezero byago no mu munezero ubwire uzakomeza kuba umwizerwa uzakomeza kuba umwizerwa udateshutse ku nshingano zawe udateshutse ku nshingano zanjye kandi ntuzigere umusimbuza abandi bagore amagufwa yanjye nakara ko mu mara yanjye azitwa umugore kuko yakuwe mu mugabo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata bombi bakaba umuhero umwe kandi uwo mugabo n'umugore we bombi bari bambaye ubusa ntibakorwe n'isoni amen babwire ngo uyu muhango tugiyemo Imana niyo yawutangije kandi mu byo tubona yakoresheje ijambo ry'Imana ntabwo rigaragaza ko Imana yazanye inyundo igahondagura ntabwo tubona ko yazanye iforomo ikabumbabumba ukundi kuntu cyangwa se ngo izane ikoranabuhanga nk'iryo dufite ubungubu muri iyi si nubwo ritageza ku ikoranabuhanga ry'Imana ijambo Imana yakoresheje irema urugo nirihe yakoresheje ijambo ndagira ngo rero mbwire abantu duteraniye aha ngaha tugiye kwita izina bariya abantu kandi bararitahana naho umuntu yaturuka aho ari hose ntabwo yarikura Imana nishimwe mu yandi magambo tugiye gukoreshwa n'Imana tureme urugo rwa Gakumba na Antoinette nta bindi bintu nza gukora mwabona impaguruka nta kintu ufite hano mu mufuka nza gukuramo ngo wenda ngende musiga nta mavuta yandi yo mu ntoki nza gukoresha ndavuga ijambo rimwe ngo Gakumba abaye
abaye umugabo wa Antoinette na Antoinette abaye umugabo wa mudamu wa Gakumba biraba birangiye. Ndagira ngo rero mbabwire ngo nta kindi turi buze gukoresha, tugiye gukoresha intwari Imana yakoresheje tureme izina tubita bararitwa. Umuntu uza kubasanga hariya mu izindiro aho batuye araza kugenda bahinduye amazina. Ndagira ngo muze kumfasha duhagarare mu butware tubahe Imana nibaha umugisha. Jambo rya mbere, ibi bintu ntabwo ari byo bitangiye bwa mbere, byatangijwe n'Imana hatagira umuntu uza kuntera amabuye ngo kubera iki ngo ko Gakumba byaye byiza ko uyu muntu abaho wenyine. Ubwo yabivuze rero si ngewe wo kubihindura, nanjye mpagaze mu butware bw'Imana, nanjye nshinze mu ry'Imana yavuze, ndavuze ngo si byiza ko Gakumba aho wenyine, si byiza ko Antoinette aho wenyine. Mu kanya turaremwe cyane ntikiragera, nyina abwira abahereza ati icyo ababwira cyose mugikore amen. Agira ngo mbabwire ngo kubera ko Yesu yari afite uburyo buhagije bwo kuvuga ubutumwa agakiza abantu agakora n'ibindi agataha agatashya amakwe, ariko nyakubahwa mushumba turabashimiye, mushumba w'ururembo madamu Daesi turabashimiye, bashumba bagenzi banjye turabashimiye, bapase bavuga ubutumwa mwageze ikirenge mu cya Yesu kuko muriho murakora ibyo Yesu nawe yakoze. Imana nibaha umugisha. Bakristo bene data nshuti n'imiryango, Imana nibaha umugisha kuko muriho murakora nk'icyo Yesu yakoze. Ndagira ngo rero ubwo tugiye kwinjira muri uyu muhango, nsabe umuntu wese yubaha ubukwe kuko na Yesu yarabwubashye. Ubwo tugiye guhagurutsa abangaha, utasohotse ubwo byo gusohoka byahagaze, urongera gusohoka ari uko tumaze kurema uru rugo kandi rurabuha. Kandi ndagira ngo mbabwire ngo niba mwitegereje neza, Imana ijya kurema ibijyanye n'ubuyobozi n'iki, kampani ya mbere Imana yakoze, kubaza ijambo kampani ni kampani y'urugo, ntabwo Imana yahereye kuri za ku miryango yayo ngo ni Afurika y'Iburasirazuba, ntabwo Imana yahereye ku muryango w'ibihugu by'i Buraya, ntabwo Imana yahereye kuri UN, ntabwo Imana yahereye kuri za HCR, ntabwo Imana yahereye kuri za ELC, ntabwo Imana yahereye kuri ba Nyumba kumi, ntabwo Imana yahereye kuri ba Gitifu, Imana yahereye kuri kampani igizwe n'umugabo n'umugore bose bafite nk'imigabane 50-50, none na Leta y'u Rwanda nayo yarabyubashye, umugabo muhasenkane n'umugore muhasenkane. Iriya niyo kampani ya mbere yabayeho mu isi, ni kampani y'umugabo n'umugore. Ndagira ngo rero ubwo yaremwe n'Imana, uyu munsi munyemerere hagurutse Gakumba na Antoinette, natwe tureme tubite umugabo n'umugore. Nyakubahwa Gakumba na Antoinette, ndabinginga mu cyubahiro cyanyu mugejuru, hanyuma tubaremere urugo ku mugaragaro. Ndagira ngo rero nshingiye ku magambo dusoma mu rwandiko Pawulo yandikiye itorero rya Efeso, mbanze nibutse mwarimu Gakumba inshingano ye guherera ku mirari, tugiye kubafatanya by'iteka ryose. Yakwa mushumba murateora muri iki gikorwa, ariko n'abandi bakozi b'Imana turi kumwe nyaboneka mwihute mutube hafi, murapfukama mufatanye, hanyuma mushumba wacu ari mu rugo, reka twese tugeze duhagaze. Dusenga Imana dusaba umugisha, Mana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo, Mana yacu, Mana yo kwizerwa ibihe byose, Mana yahozeho, iriho, izahoraho iteka ryose, Imana itanga amasezerano ikayasohoza, Imana igira imigambi myiza ku bantu bayo. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, uyu mwanya turagushimiye kwaturemeye ibirori bidasanzwe. Mwami Imana wagize neza guhuza bene data Mwami Gakumba na Antoinette, turagushimiye Mwami w'abami, uyu ni umunsi udasanzwe, turabiguhereye icyubahiro, ni wowe Mwami wabahuje, ntibashimye yuko ugiye nk'iki, bazaba Mwami bari hamwe bakubaka urugo, natwe turabasengeye mu izina rya Yesu Kristo, tubasabiye umugisha uva heraho mu ijuru,
ube kuriho iminsi yose igihe cyose bajyabona kugira neza kwawe waho umugisha mwami wo kuzabyara abahungu n'abakobwa waho umugisha mwami wo kuzajya babona ubwiza bwawe uko bukeye uko bwije mwami ujye wuzuza umwuka wera ujye ubanezeza ku manywa n'ijoro babone kugira neza kwawe turabasabira umugisha kugira ngo bazabere umugisha imiryango bazabere umugisha itorero bazabere umugisha igihugu cyose abazajya babagana mwami bajye baboneraho umugisha bajye baboneraho inama nziza ubahindure mwami bana bakwifuzwa iminsi yose ubaha umunezero ubaha imigisha mu buryo bwose uzabatungisha ibikwiriye byose kugira ngo babe abantu baguheshe icyubahiro iminsi yose urakoze mana kubyumvise kandi ubikoze mu izina ry'umucunguzi wacu yesu kristo tubisabye tunezerewe kubyumvise amen umugisha ababombi n'amahoro adashira bazagare bazahembe bayobowe n'umwuka wawe umugisha Aharonde nazahora adashira azagare bazahembe bayobowe n'umwuka wawe umugisha umugisha aharonde nazahora adashira azagare Umugisha ababombi bombi n'amahoro adashira asagare kumbona ko bwawe bayobowe n'umwuka wawe umugisha basabiye umugisha uturuka ahera ho mu ijuru uzagira umugisha w'amajya n'amaza uzagira umugisha mu bugirire ku bato n'abakuru uzagira umugisha ku bo muzi n'abo mutazi uzagira umugisha ku itorero n'abo hanze yaryo kandi uhereye none umugisha w'imana ujye ugendana namwe kuko ibyanyu bibereye ku mugaragaro imbere y'imana n'imbere y'abantu ndagira ngo kandi mu izina ryanjye bwite no mu izina ry'itorero
nongere ntangaze mbwire abantu baraha ko iki imana yafatanije n'abantu umuntu n'umwe ukwiriye kugitandukanya. Amen. Agira ngo rero tujya dutanga icyemezo cy'uko abantu baciye muri iri shuri bakaritsinda. Agira ngo ninyenge nyakubahwa Bakumba ndetse na mushiki wacu Antoinette madamu wawe mutwakirire impamyabushobozi cyangwa inyemezabushobozi, hanyuma namwe muyihe amashyi kuko ni urugendo rutoroshye. Mana ibahe umugisha. Nagira ngo rero twihuse nshingiye ku bubasha nahawe ubwo narambikagaho ibiganza by'abakuru, nshingiye kandi ku mabwiriza tugenderaho mu itorero ryacu rya ADPR, nagira ngo ntangaze ku mugaragaro ko uhereye uyu mwanya Bakumba Timone Auguste abaye umugabo bidasubirwaho wazereye ukuri Antoinette, kandi ntangaze ku mugaragaro ko zereye ukuri Antoinette abaye umugore wa Gakumba Timone Auguste. Tubikoze dutyo none wa gatandatu tariki zingahe? Ishanu. Ndagira ngo muzifate ataza kugira uzitiranya. Ukwezi kwa kangahe? Kukwakira 2019. Amen. Amen. Amashi menshi menshi, inkundu nyinshi nyinshi. Haleluya abakozi b'Imana. Amashi menshi menshi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Amen, amen, amen. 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 Reka duhaguruke, duhaguruke. Duhimbaze Imana yacu. Kuko imvura neza. Iri kuri. Imana niyo nzakorera. Haleluya, haleluya. Iyo niyo Mana uzagira gute? Nzakorera. Abatayikorera barahombye kabisa. Wowe nimubambwirire na bene wacu bakiri, iyi niyo nzakorera. Bakumba rero haguruka n'umugore wawe, mufata akaboko bare kugira ngo mubahe ibyibo. Tugiye gukora umurimo tubatwerera cyangwa se tubafasha. Tugiye gutanga amafaranga kandi ajya mu rugo rwabo, ntabwo ari amafaranga agiye kujya mu mirimo y'itorero isanzwe. Hoya, barafata ibyibo, niba ari kimwe niba ari bibiri bitewe n'uko mwa, ariko ni benshi. Reka babwire bibiri bibiri. Agustin, nibyo na Agustin ko afate kimwe na Antoinette afate iki kandi rwose tanga nk'uwo mukozi w'Imana. Amen, haleluya. N'abafite za bitanu nunanirwa no gushyiramo bitanu, abakozi b'Imana barabari hafi barakuvunjira bagusubiza iti. Amen. Ndagira ngo rero nsabe Mushumba Abiasi kugira ngo yegere hano nsabire umugisha bagiye gukora umurimo kugira ngo dufashe dukomeze mwene data korari iririmba. Mana data wa twese, turagushimiye umwanya mwiza twabayemo wo gukurikirana amasezerano ya mwene data na mushiki wacu. Turagushimiye yuko uyu murimo ugenze neza, natwe tukaba turi abahamya bo guhamya aya masezerano yabo. Turagushimiye rero kubw'umugisha watanze twebwe twese tukaboneka. None harageze kugira ngo turambure ibiganza byacu kugira ngo dutange ubutunzi, dushyigikire uyu muryango kandi tubikore
no mu ituro ryo kugira ngo urugo nuko aruhaye umugisha ariko natwe tugira icyo dukora kivuye mu biganza byacu. Umuntu wese ugiye kubikora turamusabira umugisha mu izina rya Yesu kugira ngo uyu murimo wagiye gukorana urukundo azabone umugisha azabone ingororano. Kandi icyo ituro rigiye gukora mwami azaba ari wowe utubura kugira ngo umugisha uboneke muri urugo rwa bene data. Turagushimiye rero ngaho nuko wakubanye natwe nukomeze ubane natwe kandi wemeze imitima yacu kugira ngo ibyo dukora byose tubikorane urukundo mu izina rya Yesu. Turasaba abantu ko kuramukanya turaza kugira umwanya uhagije ndagira ngo ntibasabe mutange iryo turo kuramukanya turaza kubikora nyuma kugira ngo ducunguze uburyo umwete. Amen. Intambara y'isezerano Yeah.
Hallelujah. Kupara tatu ndetse na nyuma ya sasita. Ariko turabishimira Imana. Rya kabiri. Mushumba yegera hano imbere ubwo nubundi ndaza gusaba abashumba bari ahangaha kugira ngo abari bo baza kubanza hanyuma hakurikireho abakuru b'itorero kugira ngo dukomeze guha icyubahiro mwene data umukozi w'Imana. Tugiye kwifotoreza kuri majerwa hanyuma abandi twese duhurire kuri dove. Umuntu ufite imodoka ifite imyanya umunani ntiyagendemo imyanya irindwi, w'imyanya itatu agendemo imyanya abantu batatu. Amen. Ndabwe ntabyo twari tuzi ariko we wari ubizi wagize neza. Rero kuturemera uyu munsi w'ibirori, umunsi mwiza tukagushimiye. Ukomeje gusaba umugisha rero kuri buri muntu wese wabonetse ahangaha mu nzu yawe, muri iri teraniro ryera, kuri uyu muhango wera. Dusabye umugisha ku babyeyi, ku bagabo, ku basore n'abakobwa, ku bagabo ndetse dusabye umugisha no ku basaza n'abakecuru n'abana bato, buri muntu wese umuha umugisha. Reka rero ubwo tugiye kujya mu zindi gahunda, dukomeze kubona ikiganza cyawe cyiza, dukomeze kumva ijwi ryawe ryiza, Mwuka wera akomeze ayobore, kandi ubuntu bwawe bwinshi bukomeze kuboneka muri ubu bukwe. Turagushimira ibyatambutse, kweretse gahunda ziri imbere, kweretse byose, haba hariya kuri majerwa, haba hariya haza kubera reception, mwami aho hose akomeze kumvikana impundu n'ishimwe, icyubahiro cyawe gikomeze kugaragara. Turagushimiye muri byose, tubisabye Imana mu izina rya Yesu Kristo umucunguzi wacu. Amen. Abadiyakoni badufashe, ntihagire umuntu usohoka, abakwe, abageni bacu nibo babanza gusohoka barangajwe imbere n'umushumba Kayiranga, hanyuma abashumba namwe mwakomeza, abakuru b'itorero abaririzi bakora gusa rero mwese mu tugare hano mu myanya tuvugane, ntagire ugenda tutavuganye. Yafatishije umugozi ari rwo rukundo rwe, izo mboyize zane. Ubwo muzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse kujyana itorero rye ryera. Ubikoze mu izina ry'Imana Data, n'iry'Umwana, n'iry'Umwuka Wera. Amen. Ndagira ngo rero bakoze rwose, Imana ibahe umugisha. Azamuye ikiganza cy'iburyo cye. Yego.
Desiree Antoinette nsezeranye n'imbere y'Imana yewe Desiree Antoinette nsezeranye ndi imbere y'Imana n'itorero ryayo n'imiryango yacu Kristo ngo mbere umugabo wanjye bwite nihitiyemo dushyingiranywe mu itorero nzabana nawe nkurikije itegeko ry'Imana nzamukandukira yaba ari muzima cyangwa arwaye tubyaye cyangwa tutabyaye mu bukire cyangwa mu bukene mu byago nzakomeza kuba umwizerwa ntateshutse ku nshingano zanjye kandi sinzigera musimbuza abandi bagabo tuzabana akaramata kugeza ubwo tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse kujyana itorero rye ryera amen amen amashyi menshi ku Mana agira ngo tukimara kumva ibyo biyemeje reka babihamirishe kwambikana impeta yego arakoze agira ngo impeta murayizi mwese impeta dukoresha mu mwanya nk'uyu igira ubusobanuro butatu ubusobanuro bwa mbere iyo urebye impeta hagati y'abasezeranye icya kabiri impeta isobanura ko ibyo umwe yari yarabuze abibonye kubera ko murabizi ko wa mubyeyi wari warabuze umwana muri cya gihe yamubonye yamwambitse impeta nk'ikimenyetso cy'uko yari yaramubuze akaba amubonye none rero Gakumba yari yarabuze Antoinette we none Antoinette we arabonetse Antoinette yari yarabuze Gakumba we none Gakumba we arabonetse agiye kumwambika impeta ijambo rya gatatu iyi mpeta isobanura impeta irasobanura rero wewe uyu mwanya uretse ibyo Gakumba yahashe kubera ko Gakumba afite abana n'ibyo uyu mubyeyi nawe yahashye ko nawe afite abana wera uyu mwanya ibintu byose bya Gakumba ndetse niza ko Gakumba yamwambikaho impeta azamuye ikiganza tururebe ibyo aragitsinze amashyi menshi cyane rero ndagira ngo duhe mwarimu Gakumba uburenganzira avuga ijambo yumva rimuri ku mutima ry'urukundo mubwire iryo ushaka kandi rivuge cyane natwe tubonereho kuryumva ikintu cyakumanuye Kabeza mu giporoso ukivugira ahangaha wambitse impeta yego ikimenyetso n'ubwizerane nkwemereye ko nzagukunda amen urabona ko umugeni nawe yabyakiriye rwose amarangamutima yabaye menshi kandi ni ngombwa ku mugeni kandi mugeni mwiza nushakurire turibuze gushaka abakuri hafi baguhoze ni umunsi wawe nta muntu uri bugire ikibazo uyu munsi ko na Yesu yabaye mu bukwe nk'ubu ngubu agira ngo rero nk'uko Gakumba abikoze sabe ushinzwe kumfasha aha uretse gakeya wihangane umushyiremo intera ntoya nawe hagarara inyuma gatoya fate mikorofone neza aho rwose yego muhagarare mutyo zamura urutoki rwe ugiye gushyiraho impeta shyira hejuru kugira ngo n'abafotora babibone aha gutyo rwose Antoinette atangiye gukura rero atangiye kumenya uko bigenda ngaho rero namwandike impeta mu magambo wifuza mwambitse impeta nk'ikimenyetso cy'urukundo no kwizerane kuko iyi mpeta itagira itandukaniro kuko ntazatandukana nawe iteka ryose amen amashyi menshi cyane haleluya